ubwami bw'Imana ntiburuzura, haleluya. Ubwami bw'Imana urugi ntirurakingwa, haleluya. Nawe watabaza ugasubizwa, nawe wahamagara Imana ukumvirwa, nawe wakwinginga Imana ikagutabara, haleluya. Reka mbabwire, reka muve mu mwuka wo gusengesha. Amen. Abakristo benshi muri iki gihe batunzwe n'amasengesho y'abandi. Amen. Urwaza umwana ugakenera ngo bagusengere. Haleluya. Ariko reka nkubwire, reka bagusengere ariko nawe uri gusenga. Haleluya. Senga, sengera urugo rwawe. Nta muntu witaye ku rugo rwawe kuruta uko wowe urwitayeho. Nta muntu witaye ku buzima bwawe kuruta uko ubwitayeho. Nta muntu ubabajwe n'ubushomeri bwawe kuruta wowe uburimo. Nta muntu ubabajwe no kutabyara kwawe kuruta wowe utabyara. Nta muntu ubabajwe n'ikibazo ufite kuruta wowe nyiracyo. Haleluya. Kandi gusenga ni ukuganiriza Imana ukayibwira ibiri mu mutima wawe. Amen. N'uwagufasha yagufasha uri gusenga. Haleluya. Haleluya. Reka abantu muri iki gihe mumenye ukuri kw'ijambo ry'Imana. Witegereza ngo umuntu wishurira umuntu utike ngo ajye akanyarira cyangwa ajye ahandi ajye kugusengera. Amen. Ariko se utekereza ko uwo muntu akubabaye kurenza uko ubabaye ubuzima bwawe? None se hari urwego Imana yavuze ngo aba nzabumva, aba bo ntabwo nzabumva? Haleluya. Iyo ni sisiteme satanike, iyo ni sisiteme satanike yo kuraguza. Yesu ashimwe, turashima Imana muri iki gitondo ko yongeye kuduha umwanya wo kuganira ijambo ry'Imana no gusangira ibyiza byo mu nzu y'Imana. Haleluya. Ndashima Imana kandi ko ku bwanyu mwe mukomeza gukurikira iyi TV, Himbaza TV. Imana ibaha umugisha, kandi uko dukomeza guhabwa umugisha, Imana ikomeze kuduhindura kandi duha imbaraga. Ndashima Imana rero ko yongeye kumpa uburyo n'umwanya bwo kubana namwe. Imana ibaha umugisha. Tugiye gutangira dusenga, twiragiza Imana, dusenga kugira ngo Imana imanuke kubana natwe mu ijambo ryayo, ibane nawe we ukurikiye, ibane nanjye ngiye kuvuga ijambo ry'Imana, ubwiza bw'Imana bukomeze kutumanukira. Reka dufate umwanya dusenga, dusengane nawe mwene Data. Mana yacu turagushimiye, Mana turaguhimbaje, Mana duciye bugufi munsi yo kubaho kwawe Data. Turashima gukora kwawe Mwami Imana, turashima imbaraga zawe Data, turashima kwera kwawe Mwami. Turashima kubwa iki gitondo cyiza, kubwa uyu munsi mwiza waduhaye. Mana rero turi imbere yawe, tugiye kumva ijambo ryawe. Mwami Imana ntabwo dukwiye Data kumva ko hari icyo turi cyo imbere y'amaso yawe Data, kuko wowe ubwawe urihagije kandi wowe ubwawe urakwiye Mwami. Reka presence yawe, imbaraga z'umwuka wera zibane natwe. Ntituvuge ibyacu namba ahubwo tuvuge ibyo wowe ushaka, tuvuge ibyo wifuza. Reka umuntu wese Mwami Imana ukurikiye inyigisho yumve kugira neza kwawe Mana. Mwuka wera muganirize, Mwuka wera muhishurire, Mwuka wera manukire kutwumvisha, kudusobanurira, kudukoresha, kutwigisha. Mwami Imana twe tube igikoresho wikorere, kandi Mwami urusheho gusohoza ubushake bwawe mu buzima bwacu. Mu izina rya Yesu Kristo urakoze Data. Amen. Rero uyu munsi twongeye kubana, uwo mubana tumaze kumenyerana nitwa Evangeliste Bea, nkora umurimo w'Imana w'ivugabutumwa. Imana iduhana umugisha. Tugiye kuganira amagambo y'Imana uyu munsi afite insanganyamatsiko ivuga ngo wakongera gusenga ukabona ubwiza bw'Imana. Wongeye gusenga wabona ubwiza bw'Imana. Haleluya. Niyo insanganyamatsiko dufite uyu munsi yo kukubwira ngo haracyariho uburyo bwiza bwo gusenga, haracyariho gusabana n'Imana. Wongeye gusenga wabona ubwiza bw'Imana. Wongeye kwegera Imana wabona ubwiza bwayo. Wongeye kuyishaka wayibona. Haleluya. Imana iracyaboneka, Imana iracyavuga, Imana iracyakora ibitangaza bene Data. Imana iracyavugana na buri wese. Haleluya. Imana iracyafite uburyo bwose bwo gukora. Icyo ukeneye uyu munsi, ukeneye kongera kuyegera mu masengesho, ukeneye kongera kwegera Imana usenga, ukeneye kongera kwegera Imana uvugana nayo, kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo gusenga ni ukuganira n'Imana. Ukeneye kuganira na So kugira ngo amenye ibyo ushaka, namenye ibyo ushaka aramenye ibyo agukemurira, namenye ibyo ushaka aramenye aho kwimurira, namenye ibyo ushaka aramenya aho gukura n'aho kujyana. Haleluya. Rero biracyakwiriye kandi biracyari ingenzi, biracyakenewe ko wakongera gusenga ukabona ubwiza bw'Imana. Haleluya.
Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Samweli wa mbere igice cya mbere umurongo wa 12. Haleluya. Kadusome mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana yavuga ngo nuko akomeza gusenga atyo imbere y'Uwiteka. Eli yitegereza umunwa we kandi muri uwo mwanya Hana yasabiraga mu mutima we iminwa ye ikanyeganyega. Ariko ijwi rye ntirihinguke. Nico catumye Eli yibwira ko yasinze. Nuko Eli aramusubiza ati uzageza isindwe ryawe mbese waretse vino yawe. Hana aramusubiza ati ashwi databuja, ndi umugore ufite umutima ubabaye, ntabwo nanyoye vino cyangwa igisindisha cyose, ahubwo sutse imbere y'Uwiteka amaganya y'umutima wanjye. Haleluya. Ntukeke yuko umuja wawe ari umukobwa w'ikigoryi, kuko ibyo navuze kugeza ubu nabitewe n'amaganya kandi n'agashinyaguro bikabije. Haleluya. Maze Eli aramusubiza ati genda amahoro, Imana ya Isiraheli iguhe ibyo wasabye. Amen. Haleluya. Iri jambo ry'Imana dusanze muri Samweli wa mbere igice cya mbere umurongo wa 12 kugeza ku murongo wa 17. Haleluya. Ridusobanurira isengesho ry'umugaragu w'Imana witwa Ana, umukozi w'Imana witwa Ana. Haleluya. Muri icyo gihe, igihe Ana yabayeho, yari umubyeyi, yari umumama w'umugabo witwa Elukana. Haleluya. Umugabo we yamushatse, amukunze, nk'uko nawe ushobora kuvuga ngo nashakanye n'uwo twashakanye, dukundanye, tubanye neza. Ariko aza kugira ikibazo cyo kubura umwana, aza kugira ikibazo cy'ubugumba. Haleluya. Agize ikibazo cy'ubugumba si uko batubahaga Imana. Ijambo ry'Imana ritangira ryerekana ukuntu Elukana uko umwaka watahaga ngo yajyaga ajyana n'abagore bakajya gutamba ibitambo, akajya gusenga Imana. Ni ukuvuga ngo bari abakristo, bari abantu baba mu nzu y'Imana, bari abantu basenga Imana, barabana. Haleluya. Ijambo ry'Imana rikagaragaza uyu muryango, uyu mugore witwa Ana abuze umwana. Ijambo ry'Imana rikagaragaza Ana adagifite urubyaro. Ijambo ry'Imana rikagaragaza Ana ari mu gahinda. Ijambo ry'Imana noneho rikagira naho rigaragaza Ana atotezwa na mukeba we. Haleluya. Ijambo ry'Imana rikagaragaza Penina amucunaguza. Haleluya. Ariko Ana akomeza kuba imbere y'Imana. Iryo jambo nababwiye uyu munsi ngo ukomeze kuba Imana, kuba imbere y'Imana biracashoboka ko hari ikintu Imana yakora mu buzima bwawe. Noneho Ana akomeza gusenga. Ubwo umugabo we yajyagayo Elukana ajya gutambira Uwiteka ibitambo no gusenga, yajyanaga n'umuryango we. Haleluya. Yajyanaga n'abana be, yajyanaga n'ibyo afite, yajyanaga n'urugo rwe rwose. Ariko Ana agera aho abona ayo masengesho ntabwo ahagije. Abona ayo masengesho yasenganaga n'umuryango we wose abona ntahagije. Haleluya. Hari igihe biba ngombwa ko ukenera amasengesho yawe y'umwihariko. Wasengaga mu rusengero, wasenganaga na groupe runaka, wasengeraga mu materaniro runaka. Ariko hari igihe usenga bikaba ngombwa ko uza gufata ikindi gihe cyawe cyo kwihererana n'Imana, ugasenga birushijeho. Haleluya. Hana aravuga ngo ibi byose twarabisenze koko. Ni koko najyanye n'umuryango wanjye, ni koko umutware wanjye twarasenganye, ni koko umuryango wanjye twarasenganye, ariko ibi ntabwo bihagije. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire nawe uyu munsi, hari amasengesho, hari urwego runaka ugeze usenga, ariko hari urundi rwego ukeneye kugeraho. Haleluya. Hari urundi rwego rwita kwihererana n'Imana. Haleluya. Ukabwira Imana amaganya y'umutima wawe. Haleluya. Ana aravuga ngo birakwiye ko njye ntangira gusenga by'umwihariko. Haleluya. Atangira gusenga. Nibwo yajyaga gutamba ibitambo ari wenyine, arasenga. Haleluya. Ariherera. Noneho umutambyi Eli aramureba. Haleluya. Aritegereza abona ntarimo arasenga, avuga ntarimo arasenga akora majeste, ahubwo abona iminwa ye niri kunyeganyega. Noneho umutambyi abibonye aravuga ati birashoboka ko uyu mugore yasinze, birashoboka ko uyu muntu urimo arivugisha yasinze. Nawe reka nkubwire, birashoboka ko hari urwego rw'amasengesho ugeraho abantu bakakubwira ati uriya byaramucanze, uriya byaramuyobeye, uriya ibyo arimo ntago abizi, uriya yataye umutwe. Ariko reka nkubwire, haracyari Imana ikora. Haleluya. Imana yagutabara nk'uko yatabaye Ana. Haleluya. Nuko Ana arasenga, akomeza gusenga ari imbere y'Uwiteka, akomeza kwinginga Imana, akomeza gusaba Imana. Haleluya. Akomeza gusenga Imana.
uko yakomezaga gusenga umutambya amwitegereza umutambya amwitegereza aramubwira atari ko wa mugore we kuki kubera iki urimo uranyeganyeza iminwa kuki urimo urivugisha mu yandi magambo ni nk'uwakureba uriho urasenga no mu gihe kitari ngombwa ni nk'uwakureba utarimo urasengana n'abandi ni nk'uwakureba uri ku musozi wiherere ni nk'uwakureba uri kwivugisha ku musozi ni nk'uwakureba uri mu cyumba cyawe wenyine ni nk'uwakureba uri ahantu wiherereye ibyo ari byo byose abaye atumva ibyo uvuga yavuga ko wasaze haleluya ariko nana nubwo umutambyi yavuze ko yasaze ariko kuko ntiyari yasaze ahubwo umva ikintu yabwiye umutambyi yaramubwiye ati ibi ntabwo nasinze ntabwo ntabwo ndi umugore w'ikigoryi ku rwego nsinda ati ntabwo nasize ahubwo ni amaganya ari mu mutima wanjye haleluya birashoboka ko ufite birebire ibintu binini bikuremerereye birashoboka ko ufite ibisa na penina mu buzima bwawe haleluya birashoboka ko ufite ibisa na penina bigucunaguza bikubwira ati nta gaciro ufite dore ntabwo wabyaye nta gaciro ufite dore ntabwo wize nta gaciro ufite dore ntacyo uzigezaho nta gaciro ufite dore ntabwo washatse nta gaciro ufite ibyo byose birasa na penina mu buzima bwawe ariko uyu munsi nkuzaniye inkuru nziza ivuga ngo wongere usenge urabona ubwiza bw'imana haleluya wongere usenge urabona ubwiza bw'imana haleluya ijambo ry'imana muri Yeremiya rivuga neza cyane 33 ku murongo wa 3 riravuga ngo ntabaza haleluya ntabaza ndagutabara haleluya ntabaza ndagutabaza ndagutabara ntabaza wowe vuga wowe tabaza haleluya iyo umuntu atabaza ntabwo aba azugiye kumutabara uwo ari we mujya mubibona kera habagaho nk'abajura bakaba bashobora gutera mu rugo rw'abaturanyi noneho ukumva umuntu avugije induru mwe mwese mukayumva ariko we yayivuze agatazi ko mwe muri kumwumva haleluya reka nkubwire nawe tabaza imana nubwo utazi ko irimo irakumva ariko yiguteze amatwi haleluya tabaza imana irongera kukumva hamagara imana irakwitaba haleluya va mu mahanuzi haleluya va mu gutegereza ko abantu bagusengera va mu gutegereza ko hari umuntu ukwikorereye umutwaro fukama shaka imana imana iracyariho imana iracyerekana imana iracyasubiza nawe yagusubiza haleluya nawe yagusubiza ntabwo igira abantu rakubutoni ku ijambo ry'imana rivuga haleluya ntabwo imana igira abantu rakubutoni ijambo ry'imana mu ngoma igice cya 7 umurongo wa 14 iravuga ngo ubwoko bwanjye nibwicisha bugufi bugasenga haleluya ubwoko bwanjye nibwicisha bugufi bugasenga haleluya ngo nzabakiza nzabakiriza igihugu ibyo ngibyo byavuzwe mbere y'uko kristo yavuze ngo nindamuka mfunze ijuru haleluya imana iravuga ngo nindamuka nkinze ijuru haleluya yonyine yaryikingiye niramuka ifunze inda yawe ibyara haleluya niramuka ifunze akazi kawe haleluya niramuka igize ikikoze kidakwiriye mu buzima bwawe haleluya muzi ko hari ikintu imana ishobora gukora kugira ngo uce bugufi usenge haleluya iri jambo riravuga ngo nindamuka mfunze ijuru haleluya ngo ngateza ibyago mu gihugu haleluya ngo ngateza ibiza ngo ngateza inzige zikona imyaka uwiteka ari we wabyikoreye nindamuka mbikoze haleluya reka nkubwire ngo icyo imana yakoze kirakomeye kuruta icyo satani yakoze we witinya gusa senga kuko imana yaguhaye uburenganzira n'igihe yo yabyikoreye haleluya ko niwicisha bugufi ugasenga ko hari ikintu imana kidasanzwe izakora amen imana yonyine yabyikoreye imana yonyine yatumye utabona akazi haleluya imana yonyine yatumye utabyara imana yonyine yatumye utagira icyo ugeraho haleluya ariko ijambo ry'imana rikavuga munsi ngo niwicisha bugufi ugashaka mu maso y'uwiteka ugasenga ngo imana izakumva iri mu ijuru ngo igukize ngo kandi igukirize n'igihugu haleluya izagukiza wowe igukirize umuryango igukirize igihugu kubera ko wicishije bugufi ugasenga haleluya icyo ni igihe imana yakoze icyo ni igihe imana yafunze inzira icyo ni igihe imana yabikoze ibishaka haleluya reka nkubwire abantu benshi bafite ibibazo imana itagizemo uruhare haleluya satani wenyine ariwe wagizemo uruhare amen ndagira ngo wumve aka kantu amen imana yagize ikintu ikora ku buzima bwawe icyo kirakomeye kandi gifite imbaraga kuko imana ifite ububasha ku buzima bwawe icyo cyakaguteye ubwoba basi ugasenga ufite ubwoba
Amen. Ariko nabyo ntiyabyemeye. Yaravuze gusa ngo wicishe bugufi usenge. Noneho icyo Satani yakoze mu buzima bwawe. Haleluya. Satani yafashe urubyaro rwawe. Satani yafashe abana bawe. Satani yafashe akazi kawe. Satani ubwe nta ruhare afite ku buzima bwawe. Aho biroroshye gusenga kuko urategeka gusa. Amen. Haleluya. Rero witinye ibyo yakoze ku buzima bwawe. Biracyashoboka ko hari icyo Imana yakora. Haleluya. Biracyashoboka ko hari icyo Imana yakora. Umugaragu w'Imana Ana yakomeje gusenga. Uwo munsi ngo umutambyi aramureba. Aravuga ati uyu mugore wahinduye sisiteme yo gusenga. Uyu mugore utakiri musenga ngo twumve ibyo arimo aravuga. Ibyo aribyo byose afite ikiremereye umutima we. Reka nkubwire, usenge utandukane n'abantu. Usenge utandukane n'urusaku. Usenge ujye ahirengeye. Haleluya. Nibuka umwuka wera ajya kumanukira abigishwa bari mu cyumba cyo hejuru. Bari bitandukanyije n'abandi. Bari bategerereje hamwe. Bari bashatse Imana. Bari binginga binginze Imana, babona ubwiza bw'Imana. Haleluya. Babona Imana ibasanga kuko bitandukanyije bajya mu cyumba cyo hejuru barasenga. Amen. Nawe reka nkubwire, reka ushake igihe cyawe cyo gusenga. Birashoboka ko wasenze ugacika intege, ariko ongera usenge. Haleluya. Ongera usenge. Reka nkubwira ngo nujye ucika intege, ujye umenya ko ahandi wananiriwe hari habura gato cyane kugira ngo ugere ku gisubizo cyawe. Amen. Hahandi Satani akubwiye ngo dore ntibigishobotse, arimo arakubuza umugisha wawe, arimo arakubwira ngo garuka wari ugezeyo, ariko aragushuka akakubwira ngo dore warasenze Imana ntiyakumvishe, dore warasenze Imana ntiyagize icyo ikora, ariko ongera usenge. Haleluya. Ongera usenge. Ongera ushake ibihe byawe n'Imana. Ongera utabaze Imana irakumva. Ongera utabaze Imana irakumva iguteza amatwi. Ongera uhamagara Imana iragukorera. Ongera uhamagara Imana irakumvira. Haleluya. Kuko Imana ijambo ry'Imana nkunda ijambo. Rivuga ngo Imana ntirobanura ku butoni. Haleluya. Iryo jambo ndarikunda. Kuko iza kuba irobanura ku butoni. Wenda wari kwireba ukavuga ngo njyewe nibi nibi simbishoboye. Ibi nibi simbyujuje. Ibi nibi ntago binkwiye. Ariko reka nkubwire, nawe birakwiye kubiteka gusubiza. Birakwiye ko Uwiteka yakugirira neza. Birakwiye ko waremerwa amashimwe mu buzima bwawe. Haleluya. Reka wongere ukereye ibihe byawe byo gusenga. Amen. Wongere usenge Imana. Amen. Wongere usenge Imana urenga amagambo. Haleluya. Buri gihe nagiye ngerageza kureba abantu Imana yasubije. Haleluya. Abantu Imana yasubije. N'abantu akenshi bari bageze ahantu abandi bantu bashobora kureba bakavuga bati ntugisubijwe. Haleluya. Reka nkubwira ngo nubwo ugeze mu zabukuru, Imana iracyasubiza. Haleluya. Nubwo ushaje, Imana iracyasubiza. Haleluya. Nubwo ubana ukuze utarize, Imana iracyakora. Haleluya. Nubwo ubana bikomeye, nubwo ubana izo ntambara utazazivamo, Imana iracyakora. Haleluya. Imana iracyafite imbaraga. Imana iracyahindura. Imana iracyakora mu buzima bwawe. Amen. Biragukwiye. Uyu munsi wongera gukereye ibihe byawe byo gusenga. Amen. Nuko Ana arasenga, umutambyi aramubwira ngo genda, icyo wakoze, icyo wasabye Imana ikiguhe. Haleluya. Muri iki gihe dukeneye abantu bameze nka Eli. Dukeneye abantu bapruvinga gukora kw'Imana mu buzima bwawe. Haleluya. Ukeneye abantu baza mu buzima bwawe badasanzwe. Kandi abo ngabo bazagusanga mu mwanya ukwiye wo gusenga. Haleluya. Abo bazagusanga mu gihe cyawe cyiza cyo gusenga. Wikwibaza ngo ninde uzamesha uyu mugisha. Haleluya. Ninde uzamesha akazi. Haleluya. Ninde uzatuma mbona umwana. Ninde uzatuma ngira gutya. Ninde uzatuma ngera kuri uyu mugisha. Wibyibaza. Ahubwo ushaka ibihe byo gusenga. Muri icyo gihe cyo gusenga uzahura na Eli wawe. Haleluya. Uzahura n'umuntu ukugeza mu bwiza bw'Imana. Uzahura n'umuntu ukuvugaho ijambo rigufiteho ububasha. Haleluya. Komeza. Komeza usenga Imana. Komeza ushaka Imana. Komeza wiyegereza Imana. Komeza wumve Imana. Haleluya. Komeza ugirire Imana icyizere. Haleluya. Nubwo ubona inzira zifunzwe, ariko Imana iracyaguteze amatwi. Haleluya. Imana iracyaguteze amatwi mwene data wicika intege. Haleluya. Nkunda ijambo Ana yavuze ku gice cya kabiri. Haleluya. Amaze kubona Samweli. Haleluya. Hari indirimbo yaririmbye. Iyo ndirimbo ndayikunda cyane. Yaravuze ngo abari ingumba. Haleluya. Abari ingumba ngo babyaye karindwi. Haleluya. Izina iyo Imana uhuye nayo mu bihe bidasanzwe byo gusenga iguhindurira izina. Haleluya. Mwibuke Yakobo.
Amen. Ukuntu Imana yamuhinduriye izina, imukura kwitwa Yakobo, imugira Israheli. Haleluya. Ibyo ntabwo byaje gusa, byaje yiherereye. Yasize umuryango we, yisegura ibuye, abana b'abamarayika, akirana nabo, arababwira ngo nimusi gukondi. Haleluya. Ukeneye kubwira Imana ngo Mana, singa umukondi. Ubuzima bwanjye ntibuguma budahindutse. Amen. Ari muri ibyo. Marayika w'Imana arambwira ngo urashaka iki? Mega iki? Haleluya. Yaravuze ngo nshaka umugisha. We yari azi ko ashaka umugisha. Ariko ikibazo ntiyari azi ko afite izina ribi. Yitwa Muriganya. Haleluya. Ariko uwo mwanya, kubera ko yahuye n'Uwiteka, kubera ko yahuye na marayika w'Uwiteka, aramubwira ngo genda wiswe Israheli. Haleluya. Wiswe umugisha. Amen. Haleluya. Birakwiye ko nawe wongera gusenga. Imana ikaguhindurira izina. Ana nawe amaze kubona Samweli. Haleluya. Yaricaye aravuga ngo ndatangaye. Kuko birashoboka ko ari ingumba. Birashoboka ko wawundi umudugudu wese uzi ko ari ingumba. Birashoboka ko wawundi abantu bose bashiriyeho iteka. Birashoboka ko Imana yamuhindurira izina. Aravuga ngo birashoboka. Kuko njye nari ingumba. None mbyaye karindwi. Haleluya. Ngo bari babyaye baracuze. Haleluya. Reka nkubwire, wigira icyo wiratana none, ahubwo wiratana ibihe byawe n'Imana. Haleluya. Kuko nukomeza gusenga, nukomeza kwegera Imana, haleluya, uzabona ubwiza bw'Imana. Amen. Nujya ubona umuntu akurusha gusenga. Haleluya. Umuntu akakurusha ibihe bye n'Imana, ujye umenya ko umuntu azakuruta ejo hazaza. Amen. Ashaka kukuruta vuba cyangwa kera, ariko uwo muntu arakuruta. Haba mu bifatika, haba mu mwuka, ndetse no mu rubyaro rwe. Haleluya. Umuntu wegeranye n'Imana araruta umuntu udasenga. Nubwo uyu munsi waba wibwira ko umuruta, nubwo uyu munsi waba umukandagira umucinyira, nubwo uyu munsi waba umeze nka Penina ku buzima bwe, reka mbabwire, ese Penina umunsi yabwiraga Ana ngo dore we nta bana ugira, dore we ntiwabyaye, umunsi yajyaga amwirataho, yari azi ko igihe kizagera Ana akabyara umutambyi? Ntabwo yari abizi. Haleluya. Reka nkubwire, wikwita ku bihe uri kunyuramo, wikwita ku bihe urimo uracamo, wikwita ku ntambara uri kunyuramo. Ahubwo ite kukwegerana n'Imana, kuko Imana nifite imbaraga, nifite ubushobozi, nishobora kugukura aho hantu, nishobora kukwiyegereza, nishobora kongera kuzana ubuzima bwawe, ikongera ukabuha agaciro. Reka nkubwire, wikwire mu buryo watakaje agaciro, wikwire mu buryo ki uri mubi n'ukuntu usa uyu munsi, ahubwo reba Imana. Imana yuzuye ubwiza. Niba uyu munsi wuzuye ububi, irakuzuza ubwiza bwayo, nukomeza kuyegera. Haleluya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo Kristo ni umuco. Amen. Kristo ni umuco umurikira abantu. Haleluya. Iyo ufashe itara, haleluya, itara iryo ari ryo ryose, wenda dufate amatara amwe ya kera bashiragamo peteroli, haleluya, ricanye mu mwijima, umuntu agakomeza aryegera. Uko akomeza yegera urumuri, aragenda asa n'urumuri. Uko ugenda wegera ubwiza, ugenda usa n'ubwiza. Uko ugenda usa n'umuco, uko ugenda wegera umuco, ugenda usa nawo. Uko ugenda wegera ubwiza, ugenda usa nabwo. Haleluya. Reka nkubwire, ntugire ubwoba bw'uko usa uyu munsi, ahubwo egera umuco w'Imana. Haleluya. Haleluya. Kristo ni ubuzima. Amen. Uko ukomeza kumwegera, urahabwa ubuzima. Nubwo uyu munsi waba urwaye. Haleluya. Nubwo uyu munsi waba urwaye, Kristo kuko ari ubuzima, nukomeza kumwegera. Haleluya. Nukomeza kwegera Kristo, uri kwegera ubuzima. Haleluya. Uko ukomeza kwegera Kristo, uba urimo uratera intambwe yo kwinjira mu buzima. Haleluya. Uko urimo uramwegera, uriho urava mu rupfu. Haleluya. Uko uriho urasenga, uko upfukamye usenga, ujye uvuga ngo mvuye mu rupfu. Haleluya. Uko ukomeje kwegera Imana, uriho urajya aho ushobora gutabaza, ijwi ryawe rikumvikana. Amen. Haleluya. Haleluya. Kristo ni ubuzima. Nukomeza kwegera ubuzima uzabaho. Haleluya. Nukomeza kwegera ubuzima uzabaho. Ntabwo gusenga rero bigoye nk'uko abantu babitekereza. Hari abantu bujya muganira bakavuga ngo gusenga biragora, gusenga biravuna, gusenga, gusenga. Kubera iki wumva ko gusenga bigoye? Ni uko utekereza ko gusenga ari igikorwa cyo gukora witeguye, cyo kubanza guprograma, cyo gusenga kugira ngo bikorohere bigire ubuzima. Haleluya. Gupfukama bikorohere,
gusengera mu bitekerezo bikorohere, gusenga uri muri bisi bikorohere, gusenga wasuye abantu bikorohere, gusenga uri ugirane ubusabane, ugirane communication n'Imana, ukominika ijuru, haleluya, rihore rikubona kuri rezo. Haleluya, haleluya, reka nkubwire, amasengesho ameze nk'uko umuntu ashiraho simukadi ye muri telefone agashiramo na bateri irimo umuriro. Amen. Ukuyemo ushizemo simukadi ariko ugakuramo bateri, ntawe ushaka kuguhamagara ngo akubone. Haleluya, ntawaguhamagara ngo akubone. Nubwo witwa umukristo ariko niba udafite imbaraga z'amasengesho ntaguboneka. Haleluya. Kuko umuriro uri muri batre ni utuma telefone yaka, noneho uza kuguhamagara akaza kukubona. Amen. Haleluya. Rero reka nkubwire, ikonekte. Haleluya, ikonekte. Ntabwo ushobora kubona imbaraga zitavuye mu masengesho. Haleluya. Nusoma ijambo ry'Imana ryonyine ukabaho udasenga uzaba umunyedini. Haleluya. Nusenga gusa ugasenga udasoma ijambo ry'Imana uzaba umuyobe, uzayoba, uzavangirwa. Haleluya. Ariko soma ijambo ry'Imana wumve icyo Imana ikuvugaho, nurangiza ukizerere, nurangiza ufate igihe cyo gusenga. Haleluya. Ufate igihe cyawe n'Imana cyo gusenga, icyo gihe uzahabwa imbaraga zidasanzwe. Amen. Imana irashoboye gukura ubuzima bwawe aho buri uyu munsi. Imana ni Imana ikura mu rupfu ikazana umuntu mu buzima. Haleluya. Ijambo ry'Imana ravuga ngo bari bapfuye ngo babonye umucyo mwinshi. Amen. Imana iracyafite ubuzima ikubikiye. Haleluya. Ubwami bw'Imana ntiburuzura. Haleluya. Ubwami bw'Imana urugi ntirurakingwa. Haleluya. Nawe watabaza ugasubizwa, nawe wahamagara Imana ukumvirwa, nawe wakwinginga Imana ikagutabara. Haleluya. Reka mbabwire, reka muve mu mwuka wo gusengesha. Amen. Abakristo benshi muri iki gihe batunzwe n'amasengesho y'abandi. Amen. Urwaza umwana ugakenera ngo bagusengere. Haleluya. Ariko reka nkubwire, reka bagusengere ariko nawe uri gusenga. Haleluya. Senga, sengera urugo rwawe. Nta muntu witaye ku rugo rwawe kuruta uko wowe urwitayeho. Nta muntu witaye ku buzima bwawe kuruta uko ubwitayeho. Nta muntu ubabajwe n'ubushomeri bwawe kuruta wowe uburimo. Nta muntu ubabajwe no kutabyara kwawe kuruta wowe utabyara. Nta muntu ubabajwe n'ikibazo ufite kuruta wowe nyiracyo. Haleluya. Kandi gusenga ni ukuganiriza Imana ukayibwira ibiri mu mutima wawe. Amen. N'uwagufasha yagufasha uri gusenga. Haleluya. Haleluya. Reka abantu muri iki gihe mumenye ukuri kw'ijambo ry'Imana. Witegereza ngo umuntu wishurira umuntu utike ngo ajye akanyarira cyangwa ajye ahandi ajye kugusengera. Amen. Ariko se utekereza ko uwo muntu akubabaye kurenza ukure ubabaye ubuzima bwawe? None se hari urwego Imana yavuze ngo aba nzabumva, aba bo ntago nzabumva? Haleluya. Iyo ni sisiteme satanike. Iyo ni sisiteme satanike yo kuraguza. Haleluya. Abantu barimo baratwara Imana nk'aho ari umupfumu. Abantu bari gutwara Imana nka haleluya, nk'aho ushobora kohereza ngo Imana ikore. No. Imana ikeneye wowe kuruta uko ikeneye ibyo yagukorera. Haleluya. Ikeneye ko mugirana ubusabane kuruta uko ikeneye kugira neza ngo iguhe akazi. Amen. Reka rero ukire ubusabane bwawe n'Imana. Imana ibe inshuti yawe. Haleluya. Ninde wishimira kubona inshuti yishomye? Ninde wishimira kubona inshuti irira? Ninde wishimira kubona inshuti iri mu gahinda? Nta n'umwe. Haleluya. Reka ukire ubushuti bwawe n'Imana. Kandi nta handi ubushuti bwawe n'Imana buzava mu masengesho. Amen. Wongere gusenga. Kandi nkunda Bibiliya. Naragerageje gushakisha. Haleluya. Nagerageje kureba, ngerageza gusoma, ngerageza kumva ngo numve ko hari umuntu wasenze Imana ntiyamusubize. Ndamubura. Impamvu rero udasubizwa nturagera ku rwego rukwiye rwo gusenga. Haleluya. Nuba nutinze gusubizwa wongere ubaze Imana ngo nsenge gute. Haleluya. Ngire iyihe strategy. Haleluya.
Nta muntu n'umwe wahamagaye Imana, nta muntu n'umwe wataki Imana ari mu kaga, nta muntu n'umwe washatse Imana ari mu bibazo ngo Imana imwirengagize. Reka nkubwire, niba ubona Imana icecetse ongera usenge. Hari ubundi buryo utarasengamo, hari urundi rwego utarageraho. Kuko Hana nawe yarasengaga, kuko Hana yajyaga buri mwaka yasenganaga n'umutware we, buri mwaka yasengaga n'urugo rwe bagasenga, ariko Imana kuko itari yaramusubije icyo gihe yategereje ko agera ku rundi rwego. Haleluya. Nawe niba ubona utarasubizwa, wirebere ikibazo ngo ukirebere mu misengere yawe, ahubwo kirebere muri level, uvuge ngo hari urundi rwego ngomba gusengamo. Haleluya. Wongere usenge, wongere usenge. Imana nigira ibisubizo bitari pirate. Haleluya. Bidapiratwa. Haleluya. Igisubizo cy'Imana ntawe ushobora kugipirata. Haleluya. Icyo Imana yikoreye ntawe ushobora kukirwanya. Haleluya. Uw'Imana yahamagaye ntawe ushobora kumwitanga imbere. Haleluya. Uw'Imana yakomeje ntawe ujya umusubiza inyuma. Haleluya. Uw'Imana yise ukomeye arakomera. Uw'Imana yise uhiriwe arahirwa. Uw'Imana yise umunyabwenge arabugira. Kuko Imana uko ibona ibintu niko biri. Haleluya. Reka nkubwire ngo twebwe abantu tubona ibintu uko bitari. Niyo mpamvu ubona mugenzi wawe ukamusuzugura, niyo mpamvu ubona ushonje ukamusuzugura, niyo mpamvu ubona uri ku muhanda ukamusuzugura, nuko ubona ibintu uko bitari. Haleluya. Ariko Imana ibibona uko biri, ikubona nk'ufite ubuzima nubwo waba usuzuguritse imbere y'amaso y'abantu. Haleluya. Ongera ukere ibihe byawe n'Imana byo gusenga. Ongera ushake Imana. Bene Data, Imana iratabara. Amen. Haleluya. Imana iratabara. Kandi mbona uburyo Imana ikoramo itegereje intambwe yawe. Imana ikorera mu mahame. Imana nikubona wihaye ihame runaka, izabikubahira. Haleluya. Izabikubahira. Kandi Imana yubaha igihe cy'abantu. Hari umugaragu w'Imana yigeze kumbwira ikintu, arambwira ngo isengesho ryose wasenze wizeye Imana ngo riranditse ahantu. Haleluya. Riranditse ahantu, umunsi umwe uzaryisangamo. Amen. Umunsi umwe uzaryisangamo. Rero wicika intege, wivuga ngo nasengeye ibi ntibirakunda. Niba bitarakunda bisengere, ndetse yewe usengere n'ibindi, kuko Imana ni Imana isubiza ahageze. Kandi nihagera izagusubiza, nihagera izaguhuza na Eli wawe, nihagera izaguhuza n'umuntu w'ingirakamaro, nihagera izaguhuza n'umuntu ugufungurira amarembo, nihagera Imana izikorera hatabayemo imbaraga zawe. Haleluya. Reka wongere gukreya ibihe byawe byo gusenga. Amen. Message yanjye y'uyu munsi ni ukukubwira ngo va mu gusengesha, ni ukukubwira ngo va mu kwizerera mu bantu. Haleluya. Ni ukukubwira ngo wishaka kwikomeretsa, wishaka kakuvuga ngo uriya narambwira asengere ntiyasengeye, no, va muri ibyo, senga Imana. Va muri ibyo, shaka Imana. Va muri ibyo, Imana irahari. Va muri ibyo, Imana iracyavuga. Va muri ibyo, Imana iracyakora. Imana iracyavugana n'abayizera. Imana iracyavugana n'abayitegereje. Imana iracyakora ibitangaza. Imana iracyarema. Haleluya. Ibisa na Mana mu buzima bwacu. Amen. Komeze rero uyizere. Komeze rero usenge. Niyo mesaje y'uyu munsi. Reba, ongera wisuzume. Urebe ubuzima bwawe. Urebe ngo nacitse intege. Kandi reka nkubwire irindi jambo. Gucika intege kwawe ni intsinzi ya Satani. Haleluya. Kubera ko iyo urimo urasenga ntabwo uzi ibintu bikorwa mu isi yo mu mwuka. Amen. Ariko iyo uri gusenga uri gufata iminyago. Ubagiye ku irembo rya Satani, uri kumubwira ngo rekura ibyange wafashe. Ukamusakuriza, ukamusakuriza, yabona ugiye agiye kubirekura, akakohereza mesaje ivuga ngo ese ko wasenze kera, ku Imana itaragusubiza. Ugatangira kuba kandi koko ku Imana itaransubiza. Satani akaba araruhutse. Nawe agatangira kubiprograma neza. Kubera ko ntukirimo urahamagara. Reka nkubwire ngo titiriza pa kubonye ibyawe. Haleluya. Senga pa kubonye ibyawe. Hamagara Imana kuko Imana irumva. Tesha Satani umutwe arekura ibyawe. Haleluya. Arekura isezerano ryawe. Arekura izina ryawe. Hari abantu Satani yafata amazina yabo akayakoresha ibitagira umumaro. Amen. Nuzumva witwa gutyo ukajya wumva aguteye ikibazo kuko Satani yakoresheje izina rye. Amen. Ariko senga. Iryo jwi niriza mu buzima bwawe rikubwira ngo kuki Imana itaransubiza.
uvuge ngo Satani ndabizi ko ugomba kubirekura. Haleluya. Mana ndabizi ko uri uwa kwizerwa. Haleluya. Wongere usenge. Wongere usenge mwene data. Wongere ushake Imana. Haleluya. Urenge gusengera muri rusange. Urenge gusengera mu materaniro yo ku cumweru. Urenge gusengera mu materaniro yo muri group. Urenge gusengera hamwe n'abandi. Ugira ibyawe wihererana n'Imana. Ugira ibyawe wandika muri kane yawe. Ugira ibyo uvugana n'Imana. Kugira ngo n'umunsi uzabikora uzamenye ko Imana ikora. Haleluya. Wongere usenge. Kuko ijambo ry'Imana ritwereka neza ko uwasenze neza. Uwasenze wese Imana yaramwumviye. Rero reka wongere gusenga. Amen. Ndavugana nawe uyu munsi nkusaba mwene data ngo wongere gusenga. Hari ikintu Imana ishaka gukorera ubuzima bwawe. Hari ahantu Imana ishaka kukugeza. Ariko ikeneye gusenga. Tegerereza mu masengesho. Nubwo ubona bitarakunda, tegereza mu masengesho. Nubwo ubona bitarafatika, tegerereza mu masengesho. Nubwo ubona inzira zawe zitaregerana, tegereza mu masengesho. Nubwo ubona ukabona nta cyerekezo cy'ubuzima, tegereza mu masengesho. Nakubwiye ngo wegere umuco urarushaho kubona. Wegere ubuzima urarushaho kubaho. Haleluya. Kristo ni ubuzima kandi Kristo ni umuco. Niba ufite uburwayi bukurembeje, nubwo bwaba bwarananiye abaganga, nubwo bwaba bwarananiye abakomeye, nubwo waba warivuje mu bihugu bitandukanye, reka nkubwire, Imana irakiza. Imana ikiza kansa, Imana ikiza sida, Imana ikiza indwara zananiranye. Haleluya, reka uyikoreho gusa. Uyegere gusa. Uyegere ubwire Imana ngo uri ubuzima. Reka ugarure ubuzima muri njye. Haleluya, uri ubuzima, ugarure ubuzima muri njye. Haleluya. Uyegere uyibwira ngo uri umucyo. Garura umucyo wawe muri njye. Reka nkubwire, uri mu mwijima se ninde wakubona? Nuwakubona se ninde wakumenya? Haleluya. Abantu benshi batuye mu gihugu cy'umwijima. Niyo mpamvu bene wanyu bakureba ntibakugirira impuhwe. Niyo mpamvu abantu bakabaye bagufasha. Batagufasha, baragufasha se barakuzi. Ntabwo bakuzi uri mu mwijima. Kuko iyo umuntu ari mu mwijima ntamenyekane. Ariko reka nkubwire inkuru nziza. Egera umucyo, Kristo ni umucyo. Niwegera umucyo uragaragara. Haleluya. Niwegera umucyo uraboneka. Niwegera umucyo ikibazo cyawe kiraboneka. Wongere kwegera umucyo. Umucyo ni Kristo. Amen. Ube inshuti y'Imana. Haleluya. Ntakure Imana idashobora kukugeza. Imana ifite imbaraga. Irizerwa. Haleluya. Ukomeze kugendana nayo. Ukomeze kuyizera. Kandi ukomeze kuyiringira. Imana ibaha umugisha. Kadufate umwanya wo gusenga. Haleluya. Sengane nawe. Urebe ubuzima bwawe uvuge ngo ndi gusenga. Haleluya. Ndi gusenga. Kandi reka nkubwire, niba hari umugisha Imana yaguhaye, reka wikubere impamvu yo kudasenga. Haleluya. Nkunda kubona ababyeyi benshi, umuntu ngo nuko ari umumama ufite umwana, ngo mfite impamvu zo kudasenga, ngo urabibona nawe ngo abana. Abana ni umugisha, ni impamvu ahubwo yo gusenga. Haleluya. Senga Imana kubw'abana yaguhaye. Senga Imana kubw'umugisha yaguhaye. Senga Imana kubw'akazi yaguhaye. Hari abantu banga gusenga bakavuga ngo nta kazi kenshi tuba turi bize, tuba turi stresse, dutaha tunaniwe. Reka nkubwire. Ese umuntu utagafite yasenga yishimye nk'uko we wasenga wahembwe. Haleluya. Reka nkubwire ngo icyo ngicyo utekereza ko cyakubaye kikugira bize ni impamvu nziza yo gusenga. Ni impamvu nziza kukwinjiza mu wundi mugisha. Rero wigire impamvu yo kutegera Imana. Amen. Imana ibaha umugisha. Reka dusenge. Dusengane nawe. Haleluya. Ubwire Imana ngo niba nari mfite umugisha runaka ndimo ukaba warabaye impamvu yo kudasenga kwanjye. Usenge ubwire Imana ngo Mana ongera kumbyutsa. Kandi niba warucitse intege mwene data ukaba wari uri mu bihe bituma udasenga, ukaba wari uri mu bihe bituma ubuzima bwawe buri mu kaga, cyangwa se ureba ukavuga ute se ko Imana itanyumvishe, reka nawe dusengane nawe. Ubwire Imana ngo Mana ongera kumpa imbaraga, ongera kunkomeza. Kandi mesaje nguhaye ni uko ayo majwi akubwira ngo rekera nt'Imana ntiyakumvishe, ni amajwi ya Satani. Haleluya. Uyu umunsi umuneshe ijambo rivuga ngo nzatsinda kandi nzagera kure. Uwiteka niwe ufite ibisubizo by'ibibazo byanjye mu kiganza cye. Haleluya. Reka rero dusengane nawe. Mana yacu duciye bugufi. Ijambo ryawe ni ukuri kandi ijambo ryawe ni rizima.
uriduhera kugira ngo ridukomeze, uriduhera kugira ngo riduhe imbaraga, uriduhera kugira ngo rihindure ubuzima bwacu. Rero muri aya masaha Data, twongeye kumva ijambo ryawe ridukangurira kongera kuba maso tugasenga. Rero hari bene Data bari bacitse intege, hari bene Data ubuzima bwabo bwari mu mwijima, hari bene Data mwami batari bagifite imbaraga zo gusenga, ariko ndasaba ngo ubahe imbaraga. Hari abagize ibisubizo cyangwa se ibihe byiza bigatuma badasenga, nabo wongera kubakangura. Ndetse mwami Imana, n'abatarigeze kumva ko gusenga bigira imbaraga, Mwuka Wera ukomeze kubasobanurira no kubaha imbaraga zo gusenga. Urakoze mwami, urakoze kubw'ijambo ryawe, urakoze kubwa bene Data bose tubanye muri iri jambo, urakoze kuko Mana uri uwo kwizerwa kandi ukomeza gukora ibintu bidasanzwe mu bugingo bwacu, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibahe umugisha, amahoro y'Imana abe muri mwe, amen.